الو يس بوس، لو جرام مكالمة تم كده. اوكي ntabwo ushobora kumva ukuntu mbanga ukumbuye. Sinabwo usubiye ejo bundi ku ishuri? Yeah, of course 2 weeks, ariko nawe urabyumva, ndagukumbura umunsi ku wundi. Nanjye mba ngukumbuye cyane kuko mba nzi ko uri ku ishuri, nkagaragaza ko ugiye kuba. Okay. Hanyuma se waramenyereye? Wajya ngo urashaka iki? Nanje kubasaba ko nabasubiza amafaranga yanyu. Buri mwana afite simbi mukamurekura. Mfite ikibazo ko muzamugirira nabi kandi ndamukunda cyane. None se wamusore, ibyo wakoze wabikoze utazi ibyo aribyo? Yego barabisobanuye, ariko naje gusanga narakoze amakosa cyane. Ikindi kandi usaza we simba aranzi, ushobora kumushakisha akamfata. Urumva nabicikirahe koko? Ibyo kuba nta kintu bivuze. Nyine sasa ko wamutwaye kazi kwamutetaga gusa. Wenda igihe twapangaga guhura asanga hari umubyeyi kajeje ku bintu. Ngaho mbabare umbwire, urumva ibyo nabicikirahe koko? Ibyo nta kibazo kibirimo. Ugomba gushira ubwoba, ibyo umaze kuba umugabo ugatangira kwinjira mu madini urafatika uranyumva? Ariko se ubundi bose uri mwana muramusize iki? Ndumva ndarahemutse cyane pe. Uri mwana twarakuranye, ikindi kandi ni imfubyi. Ariko se ubundi mwaretse nkamusubiza amafaranga yanyu mukamurekura? Kumurekura tuzamurekura, ariko hari ibanje gukorwa kandi bizakorwa na musaza we. Naramuka bigize vuba tuzamurekura nta kibazo. Reka tukumutere ubwoba gusa. Basi se wamba wirukanyereka ahari, wenda nkamureba byonyine rimwe gusa? Kumureba ntabwo birimo kandi nta kibazo afite. Njye ndumva rwose mfite ikibazo. Ariko se ubundi nimuramuka mumurekuye, ntabwo azavuga ko ninjye wamupangiye bakamufata? Ntabyo azamenya kuko igihe wajyaga kuri tuwarete abasore bwanjye nibwo baje baramufata baramwiba. Gusa umva bitekereza gute koko? Bose koko mbyizere, uriya mwana nta kibazo azagira? Uriya mwana ntacyo mushakaho. Musaza we naramuka yubahirije ibyo twavuganye, uriya mwana tuzamurekura nta kibazo. Waje gukora iki ahangaha? Ahubwo ngize Imana ndakubonye, ngwino nsobanurira. Ibiki se kandi ngusobanurira? Ibyo uzi nyine ugomba kunsobanurira. Mbwira vuba usajye nigira hano. Ntabwo se ibyo nari kumbwira ni ibiki? Njye nta kimenyetso cyo kugusobanurira ni ukuri. Hanyuma se uje gukora iki ahangaha? Uje kuneka se? Nsobanurira usajye nyine mbwira vuba. Ibyo nakubwiye sinzi ibyo ari byo. Njye ngiye gusura Isimbi twe tumaze igihe tutabonana. Nta kindi pe. Va mbese. Umva rero nkubwire wa mutipe we. Ntabwo uva ahangaha ugomba kunsobanurira ni Simbi ari. Ntabwo se ku bintu bikomeye. Njye naje gusura Isimbi nari mukumbuye. Nari maze igihe tutabonana ntabwo nari mpari. Nta kindi ni ukuri kw'Imana. Sekunde wana mujunya nakoze iki? Nkenje kureba umushuti wanjye narangiza nkigendera. Ibindi uri kumbwira sinzi ibyo ari byo. Uvugishije ukuri simbuguheruka ryari?
isimbi mureka dusohokana yaje kundeba ariko umwe n'abashuti be babiri maze tumaze gusangira baransezera nta kindi pe uravugisha ukuri turumva nakubeshera iki koko baraje basanga aho narindi turasangira ariko umwe n'abashuti be babiri ngo baturanye muri karitsiye maze gusangira baransezera maze kunsezera njya Kampala gusura grand frère wanjye naje ejo nijoro se simbi yabari he ko mukumbuye nshaka kumusuhuza cyane simbi muhereka buryo nabwo nongera kumubona ngo iki uravuga ishukuri byagenze bite Hello. Yes, boss. The girl I'm calling is Tamiche. Okay. Na kushavara kumfukuru mbangu kumbuzi. Sina kusiyo jamani kushure. Yeah, of course. 2 weeks siri kona ora kiumva. Dauku mbalvusi kumu. Ajya ngo ashaka iki? Nanje kubasaba ko nabasubiza amafaranga yanyu. Buri mwana afite simbi mukamurekura. Mfite ikibazo ko muza mugira nabi kandi ndamukunda cyane. None se wamusore. Ibyo wakoze wabikoze utazi ibyo aribyo? Yego barabisobanuye ariko naje gusanga narakoze amakosa cyane. Ikindi kandi usaza we simba aranzi ushobora kunshakisha akamfata. Urumva nabicikira he koko? Ibyo kuba nta kintu bivuze. Nyine sasa ko wamutwaye. Kazi kwa mutetaga gusa. Wenze igihe twapangaga guhura, asanga yari ugiye kwa yeje kwira. Ngamba bari umbwiye, urumva ibyo nabicikira koko. Ibyo nta kibazo kibirimo. Ugomba gushira ubwoba. Ibyo maze kuba umugabo. Ugatangira kwinjira mu madini urafatika. Uranyumva? Ariko se ubundi boss. Uri mwana muramuzize iki? Ndumva ndahemutse cyane pe. Uri mwana twarakuranye. Ikindi kandi ni impfubye. Ariko se ubundi mwarese nkasubiza amafaranga yanyu mukamurekura. Kumurekura tuzamurekura. Ariko hari ibanje gukorwa kandi bizakorwa na musaza. Naramuka bigize vuba. Tuzamurekura nta kibazo. Erega dukumutera ubwoba gusa. Basi se ambo wirukanyereka hari wenda nkamurabyonyine rimwe gusa
kumureba ntabwo birimo kandi nta kibazo afite njye ndumva rwose mfite ikibazo ariko se ubundi nimuramuka mumurekuye ntabwo azavuga ko ninjye mupangiye bakamufata ntabyo azamenya kuko igihe wajyaga kuri tuwarete abasore bwanjye nibwo baje baramufata baramwiba kuko sumva bitekereza gute koko bose kuko mbyizere uriya mwana nta kibazo azagira uriya mwana ntacyo mushakaho umusaza we naramuka yubahirije ibyo twavuganye uriya mwana tuzamurekura nta kibazo waje gukora icyo ahangaha ahubwo ngize imana ndakubonye ngwino nsobanurira ibiki se kandi ngusobanurira ibyo uzi nyine ugomba kunsobanurira mbwira vaho sagi ntigira hano ntabwo sibyo nari kumbwira n'ibiki iki nta cyamutse cyo kugusobanurira ni ukuri hanyuma suje gukora icyo ahangaha uje kuneka se nsobanurira sagi ntigira mbwira vaho ibyo nakubwiye sinzi ibyo ari byo ngiye gusura isimbi twe tumaze igihe tutabonana nta kindi pe va mbese umva rero nkubwire wa mutipe we ntabwo uva ahangaha ugomba kunsobanurira ni simba ari ntabwo siko ibintu bikomeye njye naje gusura isimbi nari mukumbuye ari maze igihe tutabonana ntabwo nari mpari nta kindi ni ukuri kw'imana sekunde wana mujunya nakoze iki ngenje kureba umushuti wanjye narangiza nkigendera ibindi uri kumbwira sinzi ibyo ari byo uvugishije ukuri simba ubuheruka ryari isimbi mureka dusohokana yaje kundeba ari kumwe n'abashuti be babiri maze tumaze gusangira baransezera nta kindi pe uravugisha ukuri urumva nakubeshyera iki koko baraje basanga aho narindi turasangira ariko n'abashuti be babiri ngo baturanye muri karitsiye maze gusangira baransezera maze kunsezera njya Kampala gusura grand frère wanjye naje ejo nijoro none se simbi yaba ari hehe ko mukumbuye nshaka kumusuhuza cyane simbi muhereka uburyo ntabwo nongera kumubona ngo iki uravuga ishukuri byagenze bite